Umugore witeje imbere, ikindi utanga uburere buteye imbere. Narisobanukiwe, Ikirezi TV nimwe banjye. Wowe utara Mpagarare mbabwire, mbatere story y'ibintu naraye nkoreye animateur. Ibyo bakora animateur ndabizi, mwongeye guserera yasanze wasimbutse ikigo. None se uko ubizi hari ikindi bapfa? Muzibe mujya muceceka, mbanze mbabwire inkuru. Umva, yasanze nasohokanye na ka gatipe, none hanze ibintu by'amafuri cyane. Umva, ndamukarangira, ndangije ndamubwira nti: "Nushaka unyirukane, kuko njye mfite aho ntaha." Nta nubwo nigeze njya mutinya rwose. Aha kuba ufite aho utaha turabizi, ariko ntawe ufite aho wiga. Ukeka ko se kiriya kigo nkivuyeho njye nabura aho niga? Umva, najya Dar es Salaam nkiga, najya Washington DC nkiga, no muri Amerika nakurira indege nkiga, kuko kiriya kigo ntabwo aricyo cyonyine rwose njye ndambirijeho, urumva? Mvagaju, kano gakobwa kihorere, kuko ntabwo turi kuri level imwe nako n'agataye kameze nk'ikirate ya mwarimu. Ubwo nyibwira ibya cya gipasi ugiye kumva. Kuba ntateye nkamwe ntimukabinyibutse. Buri muntu na style ye, Imana ifite impamvu yayimpaye. Umva, ibyo mubireke, muze tumanuke dushake uwo dutira telefone, mwumva? Ubundi dupange nyine za deal zacu. Tumanuke ahubwo. Oya, wigira ikibazo rwose. Iyi ni hafi kugera ku muhanda, ngiye guhita mfata akamoto. Gahunda si yayindi se nkuba, ntabwo nabyibagirwa rwose. Nigezeho nk'utunota nka 5 ndaba mpageze. Iyi. Sasa. Kado, ngize Imana nkubonanye telefone sha, wadutije tukivugishiriza umuntu. Burya ibiruhuko byarageze se? Ntibyarageze nyine, ubu ngubu Nimba ari turatashye. uguhamagara mu rugo, akira bahamagara Urakoze. nk'uko bameze baze kugutura. Oui, alors? Halo chérie. Chérie. Nzanye n'abana batatu, ubwo nyine nawe utegura abasore batatu. Humura rwose, umva, ni ibyana bya danger bya hatari, ntabwo bari bwicuze pe. Hey, oya, abasore bo ndi kumwe nabo rwose, babiri b'inkorokoro. Hey, oya, aba bakobwa baraza gushima, kari abasorera. Ni ibituza by'umunihiro rwose. Ariko nyine chérie, nawe njye kintu mpfa nawe hariya muri ya ghetto zanyu nyine. Oya, nta kibazo. Ziriya ghetto zawe nyine, urumva haba akavuyo pe. Nawe ukoresha uko ushoboye, wahashyira ibitambaro, wahashyira amarido, kuko rwose naha tugira abantu nyine baturungoroka. Ubushize njyewe nabonye bashaka kuturaburiza. Bitwaza amajipo atatu cyangwa amakanzu. Oya, n'imyenda nayizanye. Humura, cya kibazo cyongeye kuba ejo bundi. Ntabwo kizasubira rwose. Imyenda nayizanye, barahindura n'ibitenge n'imipira. Ni uburyo bwo kugira ngo hatagira umuntu umenya nyine ko turi abanyeshuri. Eh, ntabwo babamenya rwose, cya kibazo ntigisubira. Nayo nyine urabizi turangiza umwaka, ariko twese nyine twimutse, nta kibazo dufite. Ababyeyi turabageraho nyine twiviriye muri ghetto, ntacyo bitwaye. Oya, turababeshya ko twebwe ikigo Kwa mukobwa we, nagutije telefone kugira ngo uvugane nawe mahaba yawe ngo ni abachéri, ko nagutije kugira ngo uvugishe iwanyu wumve ukuntu bameze, nagutije ngo uvugishe abo bachéri bawe ko gasa gusa mayinite yanjye agendeye ubusa gusa. Kumva ko dutije amayinite ni ukudutegeka n'icyo tuyavugiraho sera. Nawe bategeka se, amayinite nayasike cyane nanjye kujya umenya ko aranjye mba navunikiye. Ahubwo icyo abana b'abakobwa mukomeje kudukoza isoni. Hi, niko muko iwanyu bakohereje kujya ujye mu maghetto y'abasore cyangwa bakohereje kujya kwiga? Hi? Badutuma kwiga, badutumaga kwiga se bo batabishoboye iyo bajya kwigira? Ariko se ubundi twakiga cyangwa tutakiga, wowe ubundi bikureba hiki? Birandeba cyane. Gusa bari abaganga bose birirwa batuvura, bo ntibabaye abanyeshuri ra? Niyo mpamvu nawe uba ugomba kwiga kugira ngo turebe icyo uzaba cyo, wenda uzagira akamaro igihugu. Njye ngirira akamaro igihugu? Njyewe Gaju? Ibyo ni ugushakira amata mu matako y'urushishi. Gadu, urakoze, nawe hano wahanutse, ariko njye inama yungiriye ndayumvira, ariko njyewe ibyo ngibyo nabiterwaga n'aka gakungu mba ndimo. Zana n'ubundi mama yaramye kujya kwiga, ntiyantumye kujya mu buraya. Ninde wakubwiye ko twe tugiye mu buraya? Twe tugiye muri ghetto we. Ubundi se ukeka ko geto ugiyemo ariya nyogokuru wawe? Ibyo bagusaba byose ubibahe. Ariko ko guhindura intama z'impano twara umwe umwe, buriya ndamuhinduye ntahangaha ntacyo bari bunanize. Ariko muko uzi icyo iwanyu bakoresheje ku ishuri gukora, umeze nk'umusirikare watumwe kuri misiyo, ugomba kwitwara neza rero. Ngo kuri misiyo? Ibyo se biratureba? Ehe, bitakureba cyangwa iyo umusirikare w'igihugu cyacu wamwohereje kuri misiyo agenda akikorera ibyo yishakiye. Nawe rero wohereje kwiga, genda utuzanire amanota meza uduheshe ishema nk'ababyeyi bawe. Ariko wowe ntiwambyaye, niyo mpamvu utagomba kumbangamira mu byo ngomba gukora byose. Ahubwo uriho urantinza, kanjye kwibonanira n'umutipe tugomba guhura. Gaju, n'ubundi twigendere kane n'amatiku ya kano kana. Mwese ko mugiye mwibagiye igikapu cyane to, nanjye nimbarenganya, nta kuntu mwazana zeru mu ishuri ngo muzibuke igikapu. Kaza kagifate se nyine. You think say they wise? Oh, chérie. Ayé mi tèmi bá mi. Ariko mugira isoni. Wawe se ari hehe? Nese n'uwawe? None njye kariya gafite taye nk'imirishyo y'ingoma zo muri ADPR, ntago nagafata. Uwanjye n'uyu. Niba atari ibyo, mumbwire amafaranga yanjye nashoye hariya ngo tubategurire icyo kurya, ngende nyakuremo. Ese ko nshimye ko muri kubarwanira, njyewe wanjye ariye? Si mwavugaga ko ari batatu? Uri kumbaza uwa gatatu se wagira ngo mukure. Ubwo nyine za mbeba z'iminwa miremire, zimwe bita imishushwa, zamuriye, niyo mpamvu ubona atageze hano. Nese ninjye umubaza? Mwebwe mwipfa ubusa, tugenda tugere muri geto, umuntu arakomeza arya umwe, arya no ku wundi. Ahubwo udafite n'umwe we aba ari umuhanda rwose. Nta cyizere naguha musore, wowe ba wigendeye. Ni ukuri, muzane bya bitenge ngende nyine niyoberanije, ubundi twigendere muri geto. He, kuvuga se ngo ugende nkaho njye tutari bujyane? Kandi wowe bavuze ko batari bukwemere. Kera sha, mugabanye ubugoryi aho ngaho. Utarakwemera arongore nyirakuru. Akira sha, gipirije ejo tuzongeye kukibona. Apostle, we hear of this. Ubu rero kayagaye ngo kari kujya gusambanya umwana w'umukobwa w'umunyeshuri. Umva, uyu munsi ntabwo biguhira. Ariko wacyana we, kuva kare kuki wakomeje kutugendaho? Nk'abagendaho ni muri ubutunzi bw'igihugu. Ubu mbese uranshutse, uramperekeza ungeza muri gare kugira ngo ubone uko uza guhura n'utu twana tw'utunyeshuri. Mbese ubundi se kutatashye? Katayisenga sha, mbese wari umutayisha ugenda umuta mu magara kugira ngo ubone uko uza wangiza bashiki wacu. Umva nshuti yanjye, uyu munsi ntabwo bikunda. Uragukubita iki gikobwa gikunda chéri wanjye, warangiza ukajya kunkubitira chéri. Ndakwemye, kandi nanjye ubu nabaza nkakwasura urundi. Action. None se urabizi ko hari ikindi bapfa? None se uko ubizi? None se Action. Nawe bategeka se mayite na Yesu cyangwa ni aya nyoko? Nkuko urajya umenya ko ari ayanjye navunikiye. Aho kuki abakobwa mukomeje kuduteza isoni nk'abasaza banyu? Action. Za n'ubundi mama yantumye kwiga, ntiyantumye kujya mu Burayi. Hey, ninde wakubwiye ko twe tujye mu Burayi? Itonde wewe, urumva nabikoze. Action. Atatamuku nyumvira iki ntaza hano yewe. Uwa gatatu se none wagira ngo tumukure? Ubwo nyine yaje, za mbeba z'imishushwa z'iminwa miremire zimurira mu nzira, niyo mpamvu atageze hano. Nese njye uramumbaza bigeze ubona mva hamwe nawe nayikishe.